Ase mama we, ntabwo ndi kukubwira ko mbishaka. Ntabwo Wowe. Urabishaka ndabyumva, ese genda byobeye ko ubishaka. Sha, impamvu wowe uri kwigira gutyo nuko papa ntabwo mbumvishemo uri kubikora mu Nawe kanya. Usigaye ubikunda cyane ugakabya, usigaye ufuhira naswo. Si wowe None se wabimenyereje? atabinkorera, si umugabo wanjye? Si wowe Si twe wabimenyereje? twakubyaye. Asema kuko nawe. Nawe ntukajye ukabya, ndabyumva urabishaka, ariko ihangane papa wabanza ajye mu kazi, hanyuma turabikora ijoro ryose kuko uyu munsi arakora ijoro. Maso uri kureba mushiki wawe na Mushiki wawe wowe ahubwo mushiki wamuswa. wanjye ngiye kumufata. Ukibeshya, ukibeshya. Unyibeshya. None se ubwo wazajya urongora umwana, noneho ukarongora na nyina, umwana ari mushiki wawe nanjye ndi nyoko, waba ukabije. Ese bitwaye iki? Oya, None se ntabwo ubundi ari byo. Abana ba Adamu ntabwo barongorana? Baramaze. Noneho rero ntabwo jyewe umukobwa wanjye ari umukobwa wa Eva na Adamu. Wowe se kuki turyamana kandi ndi umwana wawe? Ni ukubera ko wandyohereje nanjye nkakuryohereza. Sawa, n'umwana wawe nanjye Ntabwo n'umwana wawe nanjye kumuryohereza. Ntabwo abizi, wibeshye unyigishirize umwana ubwo busutwa bwawe. Ibyo ni ibyanjye nawe, ntubizanemo umwana wanjye wa kigoryiwe.